Muri iyi si turimo twese turi abagenzi, turahatana ngo turamuke, ndetse iyo tubonye abapfa hari ubwo twibwira ko twe tugifite iminsi. Dushaka ubutunzi cyane bihambaye, ndetse duharanira kubika za miliyoni mu mabanki, kugira imisozi n'imiturirwa, tukirengagiza ababaye, nyamara bugacya tubasiga ku isi. Ninde muri twe utazapfa? Ninde uzatura nk'umusozi ku buryo akwiye kuzigama za miliyoni nyinshi ntaho duke bashonje? Twese tuzapfa duhambwe, tuzashyingurwa mu cyumba gito munsi y'ubutaka. Amatara atatse amazu yacu ntazaharangwa, ndetse na za tapi washashe mu nzu yawe ntizizaba zigihari. Uzaba usinziriye ahantu habi habi cyane, ariko hagukwiriye nk'isomo rya nyuma ry'uko ibyo waharaniye byose bikaguhesha ikuzo bidashobora kukugira icyigenge imbere y'Imana Umuremyi wawe. Ariko wowe mushiki wanjye, nawe murumuna wanjye, banza wumve impanuro za JD wanyu, ahari wenda zagufasha kwiyoroshya muri iyi minsi. Nubona ubutunzi n'icyubahiro bigusatiriye ndetse bikakuzenguruka, ntuzibwire ko urusa abandi bose mu isi, kuko umunsi uzagwa uzagwa nk'ingata imennye, kandi abaguhanga amaso nibo bazifata ku munwa bagutangarira. Ntibazaba bakugirira impuhwe, ahubwo bazaba bagukwena, kuko mu gihe wari uri mu bushorishori waberetse ko udasa nabo. Iby'isi ni ubusa, kuko bigira umumaro mu gihe gito. Ni ukuri niba umenya ibyo, ntuzongere kurakarira abambuzi cyangwa se ngo uvumire ku gahera abaguhuguza ibyawe. Oya, bareke baguguza ako kabanza kawe, ndetse iyo nzu bashaka kukunyaga uyibarekere. Ubundi se ugira ngo bo bazayimaramo igihe kirekire? Urupfu ruzabatungura baryamye, ruyibasohoremo nabi cyane, nabi cyane, ku buryo batazabasha gusohokana ibyo bitanda na matera nziza barunzemo. Ni ukuri mushiki wanjye, nawe murumuna wanjye, zirikana ko iyo nzu n'ikibanza bakunyaga atari ubuturo bwabo bw'iteka. Erega ushatse wakigira mu byahise, ukamenya neza ko ubuzima bugeramo abandi, ko nawe uzakagererwamo, kuko ntacyo ubarusha. Ngwino ngutembereze mu irimbi, nkwereke ibituro by'ab'icyubahiro n'ubutunzi. Bari bafite amasambu maremare akora ku mazi, bari bafite amamodoka meza, amazu y'akataraboneka, bazenguruka isi uko bashatse. Nyamara ibituro byabo dore byarengeweho n'ibyatsi, n'uwo bomekeyeho amakaro dore yaromotse, andi aramenagurika. Buriya wa mukire watinyaga niwe uryamyemo hano, kandi umubiri we warashengutse, ndetse bamwe bamaze kuba igitaka mu kindi, ntiwabatandukanya nacyo. None mushiki wanjye, nawe murumuna wanjye, niba bari abatunzi b'amazu y'ibiciro, amamodoka ahambaye, amasambu n'ibibanza binini, barasasiwe akaringiti n'agashuka nawe wakigurira, bakaryamishwa by'iteka mu kabanza katarengeje metero 2 kuri 1, ni kuki wababazwa no kudatunze ibya mirenge? Inama nakugira: fata duke ufite udusangire n'abashonji, ufasha abana babaye ndetse n'abandi barembeye mu bitaro. Uraba wiyubakiye inzu aho ugana, kandi uzanasanga ubutunzi wahashyize butarariwe n'inyenzi cyangwa umuswa. Warahiriwe kuba ufite amaso abasha kureba ikuzengurutse, kandi ni ishyano rikomeye cyane kuri wowe kuko wahisemo guhanga ijisho ryawe bidafite umumaro. Ntushaka kureba mu nzira igana mu bugingo buhoraho, mbese urumva ushaka kureba abambaye ubusa ngo uhaze irari ry'umubiri wawe. Hari abandi batagize ayo mahirwe kandi bakorera Imana babyishimiye, bakoresha intoki zabo mu gusoma ijambo ry'Imana. Bo bumva uwabaha kureba basoma Bibiliya na Korowani bakubye kabiri umwete wabo bahorana. Ibi biti, amabuye n'ikirere wowe ubona ukabifata nk'ibisanzwe, bo bazarinda bapfa bave ku isi batabashije kwibona na rimwe. Bumva uwabaha n'isaha imwe yonyine bakareba iyi si banezerwa, kuko amaso yabo ari mu mwijima w'icuraburindi, nyamara imitima yabo yihanze amaso mu ijuru, kandi bazatabarwa. Nuko rero umenye ko amaso itabahaye ikayaguha nta kindi wabarushaga, ahubwo wabihawe ngo uhimbaze Imana, kandi naho utabikora ibiti n'amabuye bizabikora. Wabonye akazi, wica ku nshuti zawe za kera, ubu wabaye mushya, ugendana n'abagezweho. Mbese urumva ko abatagafite ntacyo ufite cyo kuvugana nabo. Nugize ngo ashakishe nimero yawe kuko iya kera wayihinduye, uramuvugisha n'ijwi rirenduka ngo n'ijana yashyizemo rimushirane atakubajije byinshi. Amafaranga yaguhumye umutima, uta indangagaciro z'urukundo wahoranye kera mu bukene bwawe, cya gihe mwotsaga runonko mugasangira, cya gihe ukirangiza amashuri bakagucumbikira ntacyo ufite, n'ibindi bikorwa by'urukundo byabahuzaga. Irengagiza abawe, ukomeze wegeranye ifaranga. Gusa naho watunga ya mirenge, igihe kizagera uryame ku gitanda mu bitaro bikomeye cyane. Uzajya wumva wabona uwicara impande yawe ngo akuganirize, udatwarwa n'agatotsi urupfu rukakujyana. Niba wifuza abazakwicara impande, ntabwo uzabonamo ba bandi mwakundanye, nako mwahararanye kubera amafaranga, kuko ntibazata akazi kabo ngo baje kwicara impande yawe. Ahubwo bazajya bakora umuhuro, bategure kugusura, baze bitwaje telefoni zigezweho, maze bajye bihengeka ku gitanda uryamyeho, bifate selfie bakwirakwize ku mbuga za interineti zigezweho, berekane ko basuye mucuti wabo urwaye, mbese bumve yuko ari byiza cyane ko uri mu bitaro bakaba bagusuye. Aho uzaba uryamye ntabwo uzaba ukeneye ibyo, uzaba ukeneye urukundo no kubabwa hafi. Kandi abana bato mwabyirukanye wirengagije, nabo bazaba bafite ipfunwe ryo kukwegera, kuko nyine waberetse ko ntaho muhuriye. Niba wumvise ibyo, tangira kwiyoroshya uyu munsi. Wituma ifaranga riguha umutima, kuko wazataha imbokoboko ku munsi wawe wo kugendererwaho. Gushwana n'umuntu ku bw'amafaranga ni ubuhumyi, ni iturufu Satani akoresha anesha umutima wa muntu, yagatuma agura ibyo kurya wifuza, ukagura imodoka, yewe ntunavunika, kuko naho wayatanga wanga, hari uwemera gukorera ayo make akaguha iyo mitsi ye, ariko akaramuka. Ariko zirikana ko ku munota wa nyuma usoza iyindi yose wamaze ku isi, utazabasha kuyapakira mu isanduka ngo uyajyane. Abarundi n'Abarundikazi mwese aho muri, ndabasuhuje, kuko mwarakoze kuyita amahera, kuko niko kazina keza gakwiriye ifaranga. Niba rero wumva ijwi ryanjye, banza ushima Imana kuko uri kuryumva, kuko ndabizi neza ko hirya no hino ku isi hari umuntu waryumvise ejo ariko wamaze kuva mu isi, ubu ntashobora kunyumva. Wowe uracyariho, urahumeka. Ngaho ufata utwo dufaranga kuri konti yawe, umeho dusangire, kandi ntibigutere ipfunwe, yazana uyasangire n'abababaye ndetse n'abashonje. Erega iyi si yuzuyemo ibyo kurya byinshi byaduhaza twese, ikibazo ni uko tudashaka gusangira. Ubu wasanga uvuye iwawe umaze kunywa icyayi, mu migati waguze wariyemo umwe, undi urawusiga. Nyamara uwo wasigaje hari umwana ku muhanda wawuha akawusomeza amazi buzi agahembuka. Haguruka ufashe abatishoboye babayeho nabi, urwaze abarembye mu bitaro, wambike abakene n'indushyi, urengere abana, kuko iyo niyo nzira yoroshye yo kugeza ubutunzi bwawe mu ijuru. Umuhanzi umwe niwe waririmbye ngo: "Gira neza wigendere, ineza uzayisanga imbere." Nibyo, nugira umuntu neza, jya wihitira wigendere, kandi uzirikane ko isi nta nyiturano igira. Uwiturwa ineza nawe yayigiriye abagira Imana. Ariko wowe niba uzi uwo ukorera, mukorera ushishikaye, azaguhemba. Nibitaba ibyo, uzaba by'iteka, kuko uzaba waragiriye abandi neza umeze nk'ubaguriza ngo bazakwishyura. Niba uzi ubwenge rero, umenye aho kubiba n'aho gusarurira. Mushiki wanjye nawe murumuna wanjye, witoze kugira imbabazi kugira ngo nawe uzazihabwe. Ntugafatirane umuntu mu gihe ari mu makuba ngo umushinyagurire, cyangwa igihe yakoze icyaha ngo umwereke ko adakwiye imbabazi, kuko byanze bikunze ejo ni wowe. Ni gute ukosa ukigirira imbabazi, wajya mu byago ukigirira impuhwe, ariko ntiwifuze kubigenzereza abandi? Haranira kubaka imitima y'abantu aho kuyisenya, kandi yangiritse uyisane. Uzaba ubaye umwubatsi mwiza, kuko uzaba wubatse urusengero Imana ishaka. Uzaba ukojeje isoni Satani, kuko aharanira gusenya no kurimbura. Nuko rero, uhereye none ufate umwanya witekerezeho cyane, wumve icyo umariye abandi kuruta gutekereza icyo abandi bakumariye. Usuzume ibyumba by'umutima wawe n'abashyitsi wabicumbikiyemo ko bakwiriye. Nusanga haryamyemo abashyitsi b'ubwibone, ubusambanyi, urwango n'abandi bashyitsi babi, ubahambirize hakiri kare, ukorope inzu yawe, uyihanagurishe amaraso y'umwana w'intama. Satani abayeho ubuzima bufite intego, afite icyerekezo kimubereye ariko kinyuranye no gushaka kw'Imana. Ese urashaka kumufasha kwesa umuhigo we, cyangwa ushaka kuba ku ruhande rw'Imana? Mushiki wanjye nawe murumuna wanjye, reka nkubwire ijambo rya nyuma: wituma Satani aguha ikiraka mu kazi ke ka buri munsi. Nitwa JD wanyu, ndabashimiye. Ntimukemere kuba imyasi Satani akoresha acana umuriro w'ikibi. Niba wumva ubutumwa hari icyo bukunguyeho mu buzima.